Narategereje ako kubera ko ati ngo ntabwo uzana bingeze neza. Buriya sinzi mama aramutse atari mu rugo. Bakora hano bakongera gutya. Babona numva bivuga cyane wa musaza mba nanze kubisakurisha gataka. Nese ubundi njye nkugize ne horana umushahara udomora kanyo. Kose? Kanyo. Yo. Yewe ugira ngo se uyu munsi turi buze kujya mu murima? Umumboni wanyu umukobwa mwiza. Wowe ntari mwiza. Neza natsinda nakubise. Ari mushiki wanjye abagiye kwisuka. Ngiye kugusabira mwana wanjye noneho wakuze. Basi wowe ugira nimba kwa mukobwa. Pesa kwi mama wagiye ntabwo bizi oya se kandi ntabwo bizi se gukina se wenyine mu rugo n'induri ntawe bagusize ku rugo wenyine oya se aya bwira umuntu uri mu rugo sha mama we yagiye ntabwo bizi sha mwana mbwiye ntabwo bizi ariko nkwereka abo mbasa bazi yego nkwereka abo mbasa none se uravuga ko ayirinde komereka bakaguhaye urabwira mama ko arinde akakabombo akaba kaguhaye nabwira ko arinde umubwire ngo ahangaha haje umugabo ugukunda kandi yanguriye bombo uramubwira ngo iki? Umugabo waje hano yanguriye bombo kandi aragukunda. Uramubwira ko mukunda naza rubimubwira. We musenzi ni gukora icyaha ataka amagenga we ni neza ibyo bintu yaguhaye ibyo bintu icyaguhaye akoze mama we yuko agumye guma mu bombo bimwatse wa musenzi we nyina mu buriri akoze domo mama w'abana ikwara amahe bombo umbazanire naye mbonye ikwinye naye nshikaje ubona ko mbere kereka mukuru wa Queen sureba ndagomba nawe ko mbona wajya ureka basi wenda nyina w'abana umubonye nyina w'abana kandi ko mbere twahuye duhuye ko magiye kwahera ubwatsi bw'inka none se ubu ngubu uzi ko ndibukubeshye koko rutombo ntabwo nakubeshya mama ejo bundi mukecuru yawe ukoreye iki mama si bya mukecuru tena uragarutse bya mukecuru bigaruye gute uragarutse none se ubu none se intumwa ntiyicwa uragira umwaka amaguru ndayavuna intumwa ntiyicwa kubera ko kudura none se niba bantumye ubu koko ubundega koko ubu gutumika koko kuko bantumye ubu kuko ubu bantumye ubu ndeke koko ubu gutumika ariko wamenya ko udashinga erega ntabwo intumwa yicwa none se ubu aka kabombo nayazaniye ikwini kumbereka na mukuru kwi akirarata kabombo uza bwa mama uza bwa mama kubyenguye ndakubye ngo uza bwa mama ndagukubita uza bwa mama muhereze tegera vuba kwa kundi sibyo muhereze bye ubwe mama ata igwa neza hano segera vuba asoni tambuka aho koza ko rudumo. Wagiye gira vuba. Nyamara shaho sawa. Mbega umuzehe. Tambuka jya mu rugo. Cyaro gira vuba. Genda mu rugo gira vuba. Kocha none mu gikinyabupfura. Tarango kiriririjwe uririjwe si biki. Abanje narababuze none iki cyo kiri kurira. Sa nasoni mugira. Wanyu nta kinyabupfura kihaba cyana byo mu cyaro gusa. Siki cyana kibi cyane ubundi. Zibaho ngaho se wakiki. Hey! Abanje narababuze nyina yarabajyanye ibyana kiri kugenda ubu kiri kurira gihaga fata n'ibisherekani byawe amubona ngange gusa abanje bari hehesha mana mu buzima kirekurira kintera agahinda kinte ubwo se nguzi ko nakugira imwe se basi Janda waki ntusaba ase bone mu bisanzwe rwamamagara icyanga cyarupama wowe aho rudomo ngewe muri kayitse ndazo nta muntu injya mamagara ngiye kubwira ibintu iki sobangira kuko twabana ako rero umenye ko ndi icyamamare kumva ikintu ngiye kumva gitumye kumva ngiye nkwamagara njyewe urazi yuko nta muntu njya mpamagarira ikintu kumwe hano muri kayitsi cy'amafuti habe na gitora ubwawe uri amafuti uramagara nabonye akazi waza tukajya gufatanya tugakora akazi tugakora amafaranga tujya kwa Stefano ahubwo se ikiraka kandi ariho kiri bubere kwa Stefano uzi ko afite akabari akagira na resitora ya masafuriya yiwe uraseka ya masafuriya yiwe ariya yaratobotse birasaba kuyahoma hari n'undi muntu ufite bote imiguru 6 tugomba nawe guhoma tugiye guhoma amasafuriya yo kwa Stefano tujye guhoma bote imiguru 6 turaburamo icupa tumwe mbese mbere yo kuza kundeba Stefano kumva nge twavuganye afite kumva amasafuriya ane harimo icupa ngahe harimo amacupa 3 bote z'imiguru 6 havamo kumva amacupa ngahe twajyana akanguhe gasoko yanyu tutajyana nkongera kukubona ku marembo y'iwacu nzakuvuna amaguru none se ubukonje ubukonje uko kumva duhuriye hano iwanyu waretse kumva tukaganira ku by'akazi iwanyu ukaba ubyihoreye uko ni ukunyikururaho kugira ngo ujye uza kunshakisha uje gushaka neza bushya ubanze wirebe nawe murebe nyine kumushaka umuntu yagira simbizi ariko twebwe twigire mu kazi ibindi bizaza ibya nizane kwanza tunanabyihorere twebwe kumva twikorera akazi niko ka mbere tuze kubona icupa dore unaheruka tujya guhingira wowe ntuzi zo kumva ariko gutaruka kujya kumuhingira waje twajya guhoma ari amasafuriya kumera na ziriya bote rwageze kera kwa natwambuye n'ubundi bamugarira nayo yose nize nyine uzi ko uheruka ikiraka ubonaga ifaranga ari uko wayigiye rwaje hazi ubu urimo uko muri ngo biragenda tugiye guhoma ari amasafuriya mwana amasafuriya 4 amacupa 6 n'imiguru 6 amasafuriya 4 amacupa 3 n'imiguru 6 ya bote imiguru 6 amacupa angahe imiguru 6 ya bote baduha 3000 harimo kuma amacupa angahe umunsi twasyagutse mwana ariko mu bisanzwe n'ubwo tugiye mwihanize iranze ijya mu rugo ese zijya mu rugo kuko iwanyu kumva ko nta naca ngiye kuvoma ikibazo ko Usaninga. Meze bitese. Waje nkakubwira arako ari amakonu mba ari gucicikana. Ndakwiyamye dore ko nawe inkuru zitajya zirangira. Baranyamye no kukubwira ngo uze nguhe inkuru kweri. Iyo niyo mpamvu wabwira ukora. Umunwa wawe ye. Gasenga yakuye hehera. Umunwa wanjye uvuga ukuri. Ewe uvuye ku kabari. Areka niki ko nta niryo nigeze nananywa. Umva ko waje ngo nkubwira ariko. Shaka mabe shakira inkwi zo guteka. Urasuzugura. Oya. Izina niryo muntu pe barakwitegereje. Kanyo noneho bigeze ndanakwiyamye. Ukanjombuza. Se nakubwira kugira umushika. Umushiha barawukopa. Rero mpamvu wagira ko wabuze umugabo neza neza. Ako kanyo ubundi uhora umbaza umbwira ngo umugabo baramugura. Baramukopa haraho bamuzira. Oyo ugomba kugira ugashaka umugabo umaze no gusaza rwose. Ndakwiyamye. Ndashaje mbyaranye. Ubwo rero ntabwo nakomeza kuvugana nawe ufite umushiha pe. Rorera agenda rero. Nigendere. Ushogoshera agenda. Uzangiye koma zifite zishyushye seka nigendere. Shogoshe. Kuwene. Cyumweru. Uzansiga turajya no gusenga. Uzansiga. Ese ubundi uri kutagiye kuvoma. Karabaye ibibazo bya hano biratashye noneho. Kano se kabaye iki? Ukagaruka nta mazi ufite? Asore gafite ndakuvoma asigira vuba. Abahamagara nyoko ajye kuzana amazi. Karya ibiyiko ubundi. Haguruka gira vuba. Ko mvuze. Kandi wibeshe utindeyo. Uri kubyumva? Ndakuvuna. Kogasa. Kuko umusagaza. Gira bubihote. Asore. Mwana kwishingira abana bagana namwe mwese nkajya mbavoma nkanabagaburira. Nyoko yaragiye. Mwaramutare kuvuna mukecuru. Asore. Kandi nawe ikindi. Ubirye witeguye ko ejo atajya kujya mu kazi. Ujya kuvoma. Uri kubyumva? Wanditse utwinya aho ngaho. Maze ngo sinjye nawe ejo. Nubwo turi inshuti. Sibyo? Ngaho. Ibintu ujye kurya. Byose nushaka ibiryo bimwe. Ukagiye se kuvoma? Genda mo haramutse ujye kurya nyine. Wowe ni gute bambara inkweto ntazabaragira? Genda wambaye ibirenge. Urame inkweto genda wambaye ibirenge. Niko nambara ibirenge ikintu. Genda. Naho ugenda nta kintu bagutwara. Kandi kibonanga n'ubwo butasi bwanyu. Injira mu nzira. Kugasa. Twaruha. Hano babiri bose bakabyara aha ngaha. Ibiryo byaba byasigaye sinyagombye kuba ndi kubirya none ukubirya. Utanashoboye no kubikorera. Ariko ntacyo. Ariko si kuko ubu ngubu mana imyaka mfite n'ubuzima mbayemo nk'uko ibintu biba bikwiriye. Aho unyuze hose ngo ni inzoga, habaye iciro ry'imigani, ndacyaba iwacu. Ubu ngubu kuko nkajya amaherezo ni ayahe? Kandi koko ritavuze babiri iba ari ukuri pe. Izi nzoga ngomba kuzigabanya. Abanyuze hose uko inzoga zanjye zamaze kuhagera ko ari irangamuntu nisinyishijeho. Ariko urabizi n'ibindi, izi nzoga ngiye kuzireka. Izi nzoga ngiye kuzireba ndebe ko ari icyo nzaba. Kwa Stefano sinzasubiriye, kandi nzi neza ko nzabishobora. Nta wundi mwanzuro wundi usigaye. Biriya bintu rero nakubwiraga ni ikibazo, ariko nyine uriya muntu nakubazaga ubaye umuzi wamunsobanurira ukandangira nyine ni ubaye umuzi. Ushaka kumenya neza ne? Ndaya karitsiye mabesho uzi ko baza kubyara imbyaro 7. Gusa nawe rero ubucantege ese kubuza umuntu no kuba umusebya bihuriye? Ko ntabwo ndi kumusebya, ni kumuvuga uko ari muri karitsiye. Muri karitsiye se iki cyaro cyavamo indaya? Mbese ubu numushakira iki? Njye namushakaga kubera ko nyine hari gahunda twari dufitanye, ni ibanga ryanjye nawe icy'ingenzi ni ukumenya aho ari gusa. Ubundi baturutse uyu munsi ko nawe n'abantu badasanzwe mwatwigiye muri karitsiye mwaturutse. Sinende kubikubwira koko nkugane navuye i Kigali. I Kigali gushaka neza ne muri karitsiye yacu kandi namwe mutuzanira ibibazo. Urabibona gutyo ntabwo uzi ukuntu byamvunnye kugira ngo ngere hano hantu. None nawe mpuye nawe musobanuze. Yarakwibye? Ntabwo yanyibye. None urakwisubira inama nakujyayo nuko akwisubira kuko afite abana bagera muri 6. Icyo ni kimwe. Icya kabiri ntarari wabo n'urugo wabo kubyumva. Icya gatatu abana be yarabataye. Icya kane ntiyumvikana n'ababyeyi. Gatanu kubyumva. Ndakiramani nta n'umuntu umwiyumvamo muri karitsiye. Ndekeraho ariko wajya ureka gusebya umuntu. Nakubajije ngo uza aho ari cyangwa ntabwo uhazi. Ibyo kumusebya mupfa iki? Nta kintu upfa nawe kubwira amakuru. None se uramusebya kubera iki? Wambwiye uti nza aho ari cyangwa simpazi. Kumusebya amaze icyumweru ataba hano muri iki cyaro. Ni ibintu utaruzi. Yaragiye hese? Agiye amuhetse. Ubu ntabwo umwe urwagwa mwa. Mbonyemo urwagwa? Mbonyemo icupa? Ubu ntabwo ari icupa riri. Mbonyemo urwagwa? Unkeneweho serivisi? Ese kuba nkukeneweho serivisi no kuko uba uri gusebya umuntu kandi ngewe umuntu nkubaza ikibazo nakubajije ni kimwe. Uramuzi cyangwa ntumuzi? Yo kumusebya byo ntabwo nabikubajije. Waturutse Kigali? Yego. Waturutse Kigali? Yego. Komeza wendagire nawe. Kose sha wambwiye. Kubwira iki? Nakubwiye ko wabyanga. Kumubona bizangora pe. Bizandushye. Uzahora urindagira n'ubundi.